yivuze ngo igitambo cyahombye umuntu wivugira ku ruhande aba guhomba bavuga niki nuko abantu batitabiriye na guhomba amafaranga. Niba ngiye ngusinyishije uri Tom urugero ejo ida warwanye mu kabari wasinze wagize gutya of course bigaruka ko byera kose bigaruka kuri label. Ndabyumva kwera ko nanone ntago uri umuntu nk'abandi bose, ariko niba ari business nimba cyo ari cyo kikuzanye muri company ntugikore kuko nta kintu turi buvugane. Mu byavuzwe ku rukundo rwawe na Gahongayire twikemuye kuri social media nabwo ukabyuka ukabibona kandi bikavugwa wirinze kujya byinshi bivugaho bikemuye te kugira ngo urukundo rwawe na Gahongayire bakomeza kuvugwa. Nanjye nkuko wayibonye ubyuka nane ko nabyutse ngira ngo n'umuhanzi umwe w'umuraperi ufite izina rikomeye mu Rwanda winyoheje ambwira ati arambwira ko twongeye twazimweye. Okay, amazina ni Gahonzire Aristide, nkaba ndi umunyarwanda, nkaba ndi gukorana na The Men Record Label nk'umujyanama. Okay. Akazi k'ubujyanama wagatangiye iki? Ari nko muri 2012. Ya, na 12. Ya, tangira. Washe ni basubiza kabisa. Mwaka gusa 2012 natangiriye aho ngeze. Natangiye nkorana na King James, nyuma ho gatoya ntangira na Kina Music, zirangira tutandukana muri no mwaka mu kwa kabiri kurangira, ubu ngubu ndi kumwe na The Men. Akazi k'ubujyanama wagereye kuri King James n'umuhanzi mukuru. Kuki ari we wahereyeho? Twari inshuti twamenyanye kubera nakoranaga n'umugabo witwa Garno hano Films, yakoraga ama video mu myaka yashize. Icyo gihe nyine King James no twamenyaniye dutangira gukorana nk'abantu nk'inshuti n'iki nkajya mufasha gake n'iki byose. So aza kwinjira muri Kina Music gukora gutakoranaga nanjye biba ngombwa ko mba involved. Sasa nyuma ho gatoya ngira ngo nanjye twabanje gutandukana ngira ngo hari imbere kwa muri Kina Music. So no nyuma yo gutandukana nawe aza kuva muri Kina Music, so ngewe nkomezanya na Kina Music. Icyo gihe King James mukorana byari ubushuti gusa cyangwa mwari mufite n'amasezerano yanditse yuko percentage bazifataga? Icyo gihe na niveau muzi cyo rukiriho niki nta masezerano twakoraga nk'inshuti, ariko of course nagwa kwa n'umuntu nta kintu ubonamo. Yeah, of course nawe yabaga bizi ko hari uburyo na gombaga kugira icyo mbonamo, ariko ntago byari bice mu masezerano official nkuko ngubu magingo yatubikora. Yego. Mu gihe mwamaranye ibikorwa bifatika uvuga uti ibingibi ndi kumwe nawe twarize kuri ibi nibi. Kiriya gihe twaronshize album yitwaga Umugisha. Ya, Umugisha icyo gihe ajya no muri Guma ya mbere ngira ngo urebye n'ibyo ngibyo. Ni umufasha gushaka amasoko cyangwa uko ari kumufasha gukora indirimbo audio video? Urumva umuhanzi aho bakagera bafite ibikorwa byinshi. Ari gusohora indirimbo, hari ama interview, hari kumonitoringa ibikorwa bye iki niki, gutegura ama launch niki, afite ibintu byinshi bisaba ko agomba kuba afite umuntu uri hafi. Cyo kimwe ntabwo ari nyenyine, yari team nini, harimo n'abandi nka batatu twakoranaga. Ariko se akazi k'ubujyanama niko kazi wakuze umushaka gukora cyangwa wenda wize marketing uraguteka fashion n'abahanzi? Muri secondaire nize informatique. Ariko nyine kubera ko guhera mu 2008 9 tugiye niga ku kigo ahantu Nyanza, niga ku kigo kimwe na Plaisir gufotora n'uwaho na nyine. So dutangira nyine gutegura aya concert mato y'abahanzi, twakoresheje abahanzi benshi abo bose bakomeye ubona bose baraje gihe. So niho uze kugeberera sinyavuge ko bitewe wenda n'akazi kabo naho bageze ubu ngubu niki, ariko baga amafaranga make cyane make pe make kuko urumva nabo yari niyo niba bariho twese yari twashaka kwiteza imbere, yari make kabisa. So rero nkomeza aho ngaho nyine turarangiza njya kwa njya gukora ama video, nibwo twari bwana King James bya video nsa nk'ubishyize kwa gatoya turakomezanya na urugendo rwatangiriye. Ntago nari nzi ko ari cyo nzakora cyane ko nize informatique, numvaga nyine ngomba kurangiza nkabona kazano nkaba mu IT nkomeje no muyereka niga finance
ni ibintu byagiye bitandukana gusa ubu ngubu ntabwo umuntu avuga ngo icyo yize iki ni iki exactement ni kureba ikirimo d'abord ukirimo ikindi kigufitiye akamaro kiraguteza imbere n'ubundi nk'uko ibyo wize byari guteza imbere cyane cyane n'igihe usanga biguteza imbere kurusha uko wari kwicara muri banki muri za finance cyangwa iki. Muri iyo myaka utangira wumva gufite urukundo rw'umuziki icyo kuriho kabisa uvuga ati kamfasha abantu urumva kwa ko deja urumva gutegura utwo concert ni cyara amafaranga mwakuragamo iki n'iki kuva nyitangiye kugendinga amafaranga ukiri mu ishuri secondaire avuye mu bahanzi urukundo rugenda ruza cyane cyane ku buryo byari abantu twese twabikoraga kiragiye urebye benshi yari passion kubikunda n'iki byose cyane ko nta mafaranga yakazamo ahagije ku buryo umuntu avuga ngo bikoramo ikintu kigaragara. Uyu munsi se hari urwibutso ufite kuri King James igihe mwakoranaga wenda nk'ahantu mwagiye muri concert gato mugakererwa mukagira mute hari ikintu wibuka uvuga uti cyagiye mwana na King James nibuka bino bo hari ni byinshi twakoranye kandi kinini kandi neza nk'abavandimwe ariko ikintu azibagirwa ari nka bibiri bo icyambere cyo yari umuhanzi mwiza ukora ibintu byiza abantu bakabikunda kuryo yagumaga yabana twari turi fier yiwe twese. Ikindi nje nibikana zibagirwa muri guma ya mbere urana muri guma ya mbere hari ama strategy menshi hari twari dukora umuntu akajya ahantu mu masoko ahantu mu mashuri gukora ama concert abantu bakinje ubuntu ariko berekanye SMS zimwe zo gutora muri guma rimwe rero tuza kujya i Butare muri NER aho zari NER irangahari muri Odi dukora concert tuvayo dutinze nyine amasaa 6 z'ijoro saa 7 sasa twajyanye n'umutaximen tukiva neza i Butare turi hafi kugera za Nyanza ibana umushoferi ati ngewe bitatu birangije saa 7 z'ijoro ubwo guma finale yari umunsi kurikiraho ati ibitatu birangije tambwa ihangane gerageza kabisa ati ngewe ko mfite ibitotsi zawigerageza tumujya mu rwa kikarejo ni finale umuhanza kitegura niki acana imodoka none atwaye nka 15 minutes arongera avuga ati birarangiye niba ushaka ko mbata muri rigore ngo mureke nkomeze ntware mwako ashyira ku ruhande arasinzira iki twari turi mu modoka ngira ngo na James na Prezile n'undi muntu umwe ntibuka neza sebaza kwa nkore ko James avuga ati ariko none ngiye nabantwara kigera ataramenye imodoka neza sasa ari amasaha yabagara amasaha y'ibikamyo ibikamyo binini ari amasaha nido cyane ngira ngo niyo byemere kugenda. James yatamye gutwara neza abagiye kuri vola ugikamye cyaza gitutse imbere akabanza agaparika kigatambuka akongera gusoma akagenda ndabyuka icyo gihe kabisa urugendo rwabaye rurerure ku buryo ndabyuka twageze hano UTC mu masaa 12 za mu gitondo. Iki nazibagirwa ikindi tujya kuronshinga album yitwa Umugisha yari afite indirimbo yitwa Umugisha indirimbo nziza abantu bayikunze yandirimbo igomba kupromotinga nyine album. Sasa yakora video ya Cedru cyo isoka itameze neza kuri niveau twexpectingagaho nk'indi yes nk'indirimbo nyine imeze neza iri guhitinga igiye ku marketing album launch isoka itameze neza icyo gihe birambabaza kabisa singira ngo ni ibyo ngibyo rege muri make ari hit yayo n'amashusho bidahura icyo gihe nyine yari ku standard icyo gihe n'umenya producer ba mu video barafite ariko harimo agapati kamwe yakoreye kuri background sasa ntiyagakora Cedru mu editinga ntiyagakora neza kaza karimo ibintu nyine bya jaune n'iki byose nyine birambabaza tu ntago nzagibagirwa. Twinjire muri kina winjiye mu gihe cy'umunsi wambavuga uti nkanaje cyane muri kina music nk'umujyanama urumva nyine icyo gihe James yatangiye kuba involved mu kina music ngo naye nyine ntangiye kuba involved mo so bisanzwe ariko so nyuma rero ibyo ngibyo James amaze kubamo kwema tuza kuvugana tamugana twakora kabisa cyane ko James yaravuyemo ari njye twari tugikorana ari na kina music n'abari bagikorana so tutangira gutyo 2012 zirangira ngira ngo hari icyo gihe amasezerano yavugaga yari imyaka ingahe? Nta myaka twasinye urara biba bitandukanye cyane n'umuhanzi nta myaka twasinye gusa twese urumva iyo abantu bafite vision zimwe bafite aho bashaka kugera bafite intumbero n'uburyo naho bashaka kwekeza ibintu hamwe cyambere cyane ko naje gusanga ni ibintu bishyizemo ibyize business cyane
ntago bikunda. Urabona iyo ibintu ari business cyane, difference iri hagati yo kubanza kugira ibintu d'abord ubuvandimwe mukavuga ati reka dukore, cyane cyane kiya gihe amafaranga yataraza cyane muziki. So ari kudesa bati ibintu ubuvandimwe kadukore dushyira hamwe twese dushaka ikintu cyateza imbere, dukore duhame ibikorwa turi gukora bizatuzana amafaranga. Nta ariko na business irimo kwako ababizi ko igikorwa cyaje buri wese agomba kugira igeno ryafata. So ariko iyo muze mugati ni business urakora iki nunda akora iki ngiki nikidakorwa ubwo nta kintu sometimes iyo kimwe kidashobotse usanga habamo ku mwuka mubi uko byagenda kose ahitaza umwuka mubi n'iki byose. Ariko rero uvandimwe d'abord nshobora kukumva ko cyambe n'uvandimwe, cya kabiri hakurikiraho business. Hagira icyo udakora twasezeranye bitewe n'izindi mpamvu kandi zitanaguturutseho ndakumva. Ariko iyo waje uvuga ati njyewe nimba nkora iki ngiki uramba iki ngiki niko nzazameze, sigona nyine utagikora nyine ubwo nta kintu turi buvugane. Biko byumva iki kintu cyambere. Ariko ibintu muvuze buti ibintu situation ibona umuziki wa review uri urabibona amafaranga y'inzu zabibona, ikadukore tushyemo ingufu dukore tureko ejo n'ejo bundi ibintu byatuzana amafaranga d'abord. So nutakora iki niki kwera impamvu zabayeho ndabyumva kwera ko nanone ntago uri umuntu nk'abandi bose. Ariko niba ari business nimba cyo ari cyo kikuzanya muri company ntugikore ubwo nta kintu turi buvugane. Ni impamvu rero n'iki kintu cyagiye tunamarana n'igihe kinini cyane muri Kina Music cyane cyari ubuvandimwe hama ariko na business yivanzemo iri involved of course kuzanira. Winjiye muri Kina ariko King James wafasha gasohoka cyukuri akubwiye ko yavuyemo kubera iki? Nabikubwiye Fete James nge nawe twatandukanye mbere yuko ava muri Kina Music. So ava muri Kina Music nyuma wenda of course nk'umuntu wagamo hari ibyo nzimo byatumye avamo wenda muri bunyemereye sinzi nyamide urumva ni ibintu byabaye bimeze mu myaka hafi 7 ishize. So nabanyirabyo personally nta muntu agize icyo bivugaho. So byaba byiza nanjye ntagize icyo mbivugaho ariko nyine birahari. Of course uvuye mu Nyarwanda ukagenda ugasezera utagiye hanze cyangwa utarwaye cyangwa utafite nandi ugiye hari impamvu wavuyemo hari ikibazo cyo gihari. Yego. Imyaka 7 muri Kina Music wabishoboje n'iki? Ujya mumvaga ko uzamara imyaka 7? Babigoye kujya ahantu uvuga ngo nzamara imyaka 7. Gusa nkuko nabikubwiye d'abord twaravandimwe ubuvandimwe d'abord hama ikinini kuba serious. Clement n'umuntu uri ukunda akazi ke uri serious ku kazi. So hari byinshi iri mu kwana ugenda umwigiraho kuba serious ukunda akazi kubahiriza akazi byose. So ngira ngo nibyo kugira umutima wo gukunda gukora no gukora ibintu byawe neza nyine ibyo ushinzwe ibyo baguha uko bikora neza nabo n'uwo mukwana nawe akubahiriza ibyo kugomba. Ngira ngo ni ikintu cyatumye tumana imyaka 7. Ni Rebo ifite abahanzi bakomeye. Ukita kuri Knowless, ukita kuri Dream Boys, ukita no kuri Tom. Ako kazi kari koroshye kwako urebye yaba Knowless yajemo yaba Christopher namusanzemo ndarumwibagiwe, yaba Knowless nawe yajemo yaratangiye gukora. Yaje gusangamo Knowless. Ngira ngo twinjiremo somehow rimwe kabisa. Dream Boys nabo bajemo ejo bundi bo bajemo nyuma ho gatoya ari abantu basanga bakora. Tom ari uko afite experience y'imyaka igera muri ngahe. So biba bitandukanye no kuba ari umwana mushyashya uje kwereka munyamakuru yitwa gutya ufite influence n'uyu nguyu ugomba kugikora ibintu gutya ugomba kwitwara gutya ugiye kuri stage ugomba kugenda gutya. So ariko nyine abantu rero n'undi basanga babikora birakorohereza kurusha ko yaba ari umuhanzi mu kiso. Byaranyoreye rero ntago byari cyane ko n'abantu bakunda akazi bakora bakunda akazi bakora bagira umuhate bumva ko uwo munsi aho arayari nivo arayariho ejo yabyuka nivo yisumbuyeho. So urumva rero ko n'abantu bakunda akazi byaranyoye atari abantu wingingira kora iki nicyo kintu ngira ngo cyanyorohereje mu kazi. Ariko se nagiye cyagize ukumva wenda mwashwanye ukumva nawe ubwawe urashaka gusezera kireka utendara akantu kagezeho numva nyine nshatse kuvamo ariko ndakomeza kugura ukuntu uko imyaka igenda ishira abantu tugenda dukura tugira vision zitandukanye responsibility ziyongera tubona ibiryo mu buryo butandukanye. So ako kuvuga ngo gukunda ibintu ko ntago kari kumbuza ko hari igihe cyageze ya passion noneho yivanga cyane na business n'icyo umuntu yinjiza.
bitewe n'imyaka umuntu abagezemo, intumbero ibyo abashaka na responsabilité ku ruhande nyinshi zigenda ziza umuntu atari afite back in the days. Ariko of course ntago kabura, ntago abantu turi abantu, ntago ntazibana zidakumanya amahembe, ariko nyine cyiza nuko twa gettingaga over tutuntu twose imikoranire igakomeza. Mu myaka ibiri ufite managinga Lebo ikomeye, mu by'ukuri ubona ari akamaro ka Lebo ku muhanzi? Ahubwo icyo kibazo ahubwo ngira ngo kibaje nabi, ahubwo nta muhanzi nzi ugomba gutera imbere niyo atari Lebo iri official, adafite banamufasha, adafite management team. Kwa ko umuziki byatandukanye na mbere. Ubungu ibintu byaragutse. Ubungu n'umuhanzi udafite amafaranga, udafite abantu bamufasha, udafite abantu bakurikirana ibye, ntago bishaka gukunda. Ni ikintu nge naguhamiriza nk'umuntu bimaze igihe. N'abatari mu ma labels bafite abantu bari inyuma. Hari abahanzi bavuga yuko percentage Lebo ifata ari nini cyane kurusha y'umuhanzi afata. Ubu ni ugasanga Lebo ifata 70 ku by'umuhanzi yinjiza, umuhanzi agafata 30. Simbogamizi koko kwiterambere y'uwo muhanzi. Uzagenda ubaze nanone udafite management, umaze ati iyo ageze igihe cyo kwishyura audio, gukora video na promotion bimeze bite. Kuri njyewe sinzi ukuntu abahanzi babibara. Kuri njyewe aho kugira ngo mfate amafaranga 500, nzi ko next mu kimwe gitaha ndi buze kwishaje, nkakora audio, nkakora video, nkakora na promotion n'iki byose, nafata 200 nzi ko ngiye kubika. Ngira ngo urese ni logique ni kintu akumva. Sasa impamvu Lebo nimba umuntu ashaka gukora audio 100,000 agakora video ya miliyoni, promotion niwe urishinzwe, ni gukurikirana indirimbo kugera gute ibintu byose mu gihe cyo gutegura launch, ni uzabyiruka nkamwe uzatanga amafaranga y'ibyo bintu byose. Wowe wicariye tu, w'icyo ushinzwe ni kujya kuri kamera ari gihe cya video, kuri codinga na performance tu. Uwo muntu wumva akwiriye amafaranga. Ikindi kintu uzaniye informe, uzaniye renseigner ahantu hatandukanye, nari hano usanga afata 25% kubyo yinjije. Yes, kandi ari arabizi uburyo hari abamukorera ibintu, amatuwa, ama video, ama distribution y'ibihangano bye n'iki byose. So kuri ngewe biri fair cyane kuba Lebo yafata 70%, umuhanzi agafata 30%. Kugeza uyu munsi, imyaka 2 umaze muri Kenya, yagusigiye ishusho. Wenda ku bintu by'ama Lebo byatangira niyo nyine nakoranye nayo. The Men ngiyemo hashize ibyumweru 2 n'igice. Ishusho nyine ni Lebo nziza. Ni Lebo nyine ishaka kubana ku rwego rumwe ikakugeza ku rundi rwego. Ariko nandi ma Lebo ko turabiza The Men tuzikorwa yakoze kugeza amagingo. Marina turamuzi, yaje nta muntu muzi, turamuzi. Abo hageze nana ashimishira zimba afite marimbo meje akunzwe, abantu baramukunza, ari mu gitaramo bikomeye. Ishusho nyine ni Lebo nziza, Lebo yagufasha kuva uri na ukanagera kimwe nandi ma Lebos yaba The Men yaba New Level. Hari amategeko yihari babaga afite ku muhanzi, wenda kwamubwira uti Tom nemere kujya mu kabari ijoro, kanaka ni wemere kujya. Hari amategeko kandi yo kuranditse tutazi. Of course ari menshi cyane kubera ko urumva ubundi ama Lebos ari inganda, abanza ari bo nyemere kukoresha ijambo ari ibicuruzwa, ari ama products. So nuvuga ngo ngiyewe ndamutse mfite isoko nk'uruganda ryo gutanga ahantu, wenda for example Blue Band, ama Blue Band nazo Blue Band ahantu ku isoko naka abantu bazikoresheje zikabatera ikibazo, iryo soko narigumana ntibishoboka. Byazansaba gufata byuze umwaka wose ntanga Blue Band z'ubuntu ni excuse proving abantu ko hari abakarere katoye. Nicyo kimwe n'abahanzi. Niba ngiye ngusinyishije uri Tom urugero, ejo either warwanye mu kabari, wasinze, wagize gutya, of course bigaruka ko byera kose bigaruka kuri Lebo. Icyo gihe ubushongo n'ubukaka bwa Lebo buratakara, ku buryo ni handi present umuhanzi ugiye kwaka isoko runaka ugasanga biba kibazo. So ngo rero abahanzi nta magi tuba dufashe gutya litagomba kumeneka. Niyo mpamvu rero isura brand, abahanzi nyine bagusha brand yabo giti cyabo. Niyo mpamvu amategeko agomba kubaho, ugomba kurimita umuntu ujya agomba gukora,
cyane cyane ko abahanzi ntabwo ari abantu bayinomo nkatwe. Niba adashaka kujya muri bisi cyangwa atege moto, nicyo kimwe no mu ndi buzima busanzwe. Nuvuga ngo niyo bantu tuba dushingiye amafaranga twinjiza tuyakura through them. So iyo umuntu yagomba kuri amafaranga ubuciyemo cyangwa kushiye ku izina rye, iyo ryangiritse biba birangiye. Tubwire kuri aya mategeko. Bo ntabwo ari specific ni clause zimwe na zimwe zijya muri contract. Yego. Kwavuga ati ntabwo wemerewe ko ikintu kimwe cyangiza isura ya label. Ofeti iyo clause ikubiyemo ibyo bintu byose nyine. Nawe ubu byumva ntushobora kujya mu kabari ngo ujye kurwana hariya bagufotore, ntushobora gukora nyine ibintu isura yawe personally n'isura ya label ukoreramo mu ruhame, so ni kumenya ko kwitwararika muri public, ukamenya ibyo uvuga, ukamenya uburyo ugendamo, ukamenya uburyo ugomba kuhagaragara, urebye n'ibyo ngibyo. Tubwire noneho kuri kintu wumva cyabaye mu myaka 7 hano umunsi uruzikana n'iterambere n'umuhanzi wakoze iki nyine mwakundi watuweka ka James ati ndibuka iki none muri kinaho wibukamo iki. Twagiye dukora ibikorwa byinshi biri successful, ama concert menshi, ama projet, nibuka ama launch twagiye dukorera Christopher ya Knowless, Tom, Dreamboys bose, hari amatour twakoze i Burundi agenda neza cyane ku buryo natwe tutabye expectingaga. Nibaza ko memories zimwe muri memories mfite ni nziza nizo ngizo. Uyu munsi kimwe mu bibazo na Rebo yanganye nabyo no gufata umuhanzi w'umunyarwanda akajya hanze tukamana ku macana ari hanze. Ubona buri kikwira ngo tubone ko umuhanzi wacu yagize ahandi. Okay, burya rero kugira ngo umuhanzi agere ahandi ni ibintu biva ku bantu benshi batandukanye, kubera ko kubo twita aba consumers ari abanyarwanda dukorera imiziki. Hari itangazamakuru byose ibisakaza amashusho, amajwi, ibyandika, sometimes hakabamo na professionalism y'abahanzi, byo bakora, quality yabyo, urwego biriho, then hakaza za management kumenya ku marketing abahanzi babo, ibikorwa byabo kugira ngo byarenga imbibi. So far kuri kote y'abahanzi n'ababafasha bakora ibyo bashoboye. Urabizi abahanzi ndinda nabashimira personally aho bageze hose barifasha, ni mu mufuka wabo. Urabizi nta zindi support zo hejuru tugira, ngira ngo ni icyo abahanzi baragerageza. Iyo ubona umuhanzi avana akavuga ati sasa hano nakoze cyane nabikoze, reka njye muri Tanzania bankore na video ndeko kwemeza, ndi bankore video ndeko kwemeza, reka njye Dubai inshuti nyiri video ndeko kwemeza, reka njye Tanzania muri media tour. Ku bushobozi bwabo bukeya barakora bakubyo bashoboye n'iki byose. Gusa nanone biradusaba nanone gukora cyane mo kurenzaho twari turi then za management kwiga twiga umuntu ashaka marketing umuntu gute iki n'iki. Abahanzi bacu bakoresha indimi zinyuranye abantu bo hanze y'igihugu bumva, ariko nanone cyane ku Banyarwanda, aba consumers, aba audience yacu bakeneye nabo gushyira support yabo. Bahora bablaming abantu dukora iby'imiziki, mwe n'ubundi nta n'ushobora no kumenya nka Diamond n'iki byose. Diamond uzarebe iyo tugiye Wasafi Festival hari iwabo ukuntu bimeze, abantu bishyuye, sabaga ngo ni guma y'ubuntu cyangwa iki, abantu bishyuye kureba ukuntu bimeze. Diamond ashyira indirimbo kuri YouTube abantu bakayireba, abantu support, bafite support ihagije y'abaturage babo, ya audience yabo n'iki. So nabo badushyikire mbere yo kuvuga kublaming abahanzi bantu urebe d'abord wowe wakoze iki. Uwo manzi arakora album launch yashyira CD hanze, woga prefera kujya kuri babana bo kumanda baguhindira ku ijana. Ushaka gutireka niba Marina cyangwa Queen basohoye yakoze album akayishyira hanze, reka ntange support yanjye nk'ishoboka 10 ngure CD mu 10. Amafaranga yose igiye tuyegeranya njye nibizamufasha kujya gukora collab hanze, gukora video ifite quality n'iki byose. Cyangwa afolso wacu n'abarabizi bakora ibintu byiza, ariko sometimes for kureba no hirya no hino kugira ngo ugerageze inzira zose zishoboka. So ni ibyo ngibyo rero ni support ivuye kwa nose, n'itangazamakuru ku maradiyo, kugize byose. Abahanzi bacu bagire power play irenze ba Diamond n'abandi bose na Chris Brown n'abandi bose, ni abacu. Nta wundi muntu uzaba hanze ngo aze kubafasha, aze kuba lifting up. Nitubafasha twebwe ubwacu abanyarwanda bizagenda bite, cyane ko urebye umuziki uri muri field zigenda zisigara inyuma. Ibindi turi gutera imbere, imihanda, amazu,
you know isuku hanze igihugu kimeze neza ariko umuziki uri kugenda usigara inyuma. Why? Turashoboye niba dushobora gukora ibindi bintu tukajya ku myanya bakaturatinga tukajya ku myanya myiza kuki none umuziki tutagira hanze hose twayi support uteguye concert twitabire twishyure twitabire gushira album tugire gutyo igikorwa cyose cy'abantu tugisupporting amaririmbo yabo tuyasharinge badufashe kuya marketing no hanze nigira ngo twese hamwe dushyize hamwe nta muntu umwe ubwite kizabyikora twese hamwe dushyize hamwe nibaza ko bizakunda kuko aho tugeze ubu ngubu deja n'ahantu heza niba abantu hanze bashobora kuba nominated mu award ari hanze yo hanze niba Ben ashobora kurimba muri festival nk'iyahenze kuririmba muri New York niba abantu baruza ama million views ama video yacu araca ku ma televiziyo atandukanye hanze kubwanjye ni intambwe ishimishije abantu bashyizemo ingufu abahanzi ku giti cyabo n'abandi buntu bafashijemo n'itangazamakuru bashyize hamwe bitandukanye no mu gihe cyatambutse. Kuki waseze muri kino? Ntago ndi bube specific mvuge ngo urumva habaye akantu naka gusa ni ibintu bita of course niba nari ndi mu myaka iri nkavamo niko ni ibintu bitagenze neza uburyo nyine ibintu bitagenze neza nk'abantu bakuru twabanye neza twakuranye neza n'ubu nibaza ko nta kibazo gihari tudesida guhagarika. Uvuye muri kina harande ndi wakoze atavuzwe mbere ko tugira kuri The Man. Urumva navuye muri Kina Music nagomba kwanda gufata akanya gato kuko cyane hari n'ibindi nge nkora ku ruhande so nagara muziki gusa so nagomba gufata akanya d'abord nkatekereza neza nkanagenzura n'iki cyose ariko nkategereza umuntu uri nkareba bagenda bamama frère gukorana nabo ariko of course bite naho mvuye ntago nayo gukorana n'undi muntu nimba nimvuye ari kuri niveau ntago ari gukorana n'umuntu uri nategereje abantu of course nabo bari kuri niveau zimwe tuvuga ibintu kimwe dufite intumbero imwe kandi kuko banafite n'umutima wo gukora ibyo bintu banabishoboye kugira ngo dukomeze gukora so kuva naba muri Kina Music sigenda banza bamwe namwe nagiye mfasha kuba na promoting nk'ibikorwa byabo bamwe pass ku giti cyabo ariko atari kubafasha birambye cyangwa contrat ahandi nsinye biro official ni muri The Man. Badrama guhamagara kuri telefone yakubwiye d'abord yarambaje ngo none se ibintu byacu cyabirimo cyangwa warevuye mu Burundi ambwira ndacyabirimo cyangwa nuko yambwiye first of all then ambwira ko kwazahora tukaganira tukareba iki cyavamo murahura muraganira ibiganiro wagiranye nawe yakwemeje iki gituma ugiye kwana na The Man? Yaragize deja yabanje kumpa deja vision wafite intumbero Badrama n'umuntu nyine ukunda umuziki industry y'u Rwanda nabimushimiye kabisa live hano akunda umuziki ni wa muntu nyine urwanira ishyaka kandi ni yahereye kera kabisa so ni wa muntu umva nyine arana agomba nk'umupromoter agomba kuvana umuziki nyarwanda akawugeza afatanyije n'abandi of course so yambwiye vision ye intumbero afite The Man aho igeze aho bashaka kwerekeza n'uburyo bashaka kuyikoramo n'iki so nk'umuntu nanjye urumva rusanzwe ni ibintu numvaga vuba n'umuse vuba nk'umuntu of course ufitiye urukundo icyo kintu kandi none wanayibayemo uzi n'ibyo navuga byose nabyumvaga ko ni nabayemo nanjye nayimaze iminsi mvuyemo mikeya ntabwo ari ku nkombe kandi ntabwo byagoye kuko nanjye urumva arashaka umuntu twana kandi ufite nyine intumbero tu vision duhuje n'iki byose so Badrama twese duza direct no munyiri ufite have nini ureba imbere cyane kandi nzi neza ko bizashoboka. Twavuga ko se uwo munsi mwahuye ari nabwo wahavuye wemeye muyina amasezerano? Twaganiriye of course twavuye yajyo twemeranyije nako twagomba gufata imyanya iminsi mike buri wese agatekereza neza kugira ngo n'igisubizo gifatwe ariko uko byagenda kose twahavuye nka 90 twemeranyijwe ko ibintu tugomba gukorana. Uretse kukubwira vision ye nta kindi cyagukururiye kumva ushaka gukorana na The Man? Cyangwa nyine of course umuntu yibwe muziki ureba niba muri bimwe ureba indi
nari mbizi ko The Men ari abantu ari seri bari mu kintu bakiri matara abantu bakirimo bavuga ngo bashaka kwamara cyangwa iki bari mu kintu bari seri bakora bashaka gukora kandi bafite aho bashaka kugera. Iki kintu nacyo cyarankuriye kuko ni label nziza ifite deja nagiye mari ibikorwa byinshi maze gukora byiza. Ifite abahanzi bafite amazina beza bafite amazina akomeye bafite ibikorwa bamaze gukora, so ibyo byose nyine byagiye binkurura. Hari ibyo wansabye of course ngomba gukora, hari ibyo nasanze bamaze gukora byinshi kandi byiza bamaze kugeraho, so yari na challenge kuri njyewe eske nje kongera iki nje gukora iki no gukomezanya ndetse no gufatanya nawe muri management ibikorwa bya The Men n'abahanzi ba The Men. Buri ngoma yose igira abayo. Wowe utakiza kuzana umuhanzi mushya ukadutunga ukatumurika n'umuhanzi ukaduti mfite The Men ariko ndi umujyanama The Men ariko harimo n'undi muhanzi mushya dushaka gufasha ku ngoma yawe. Hari umuhanzi nasanze deja mushyashya arahari mu minsi mike ndi kubikoraho ndamumurikira abanyarwanda n'ibikorwa bitangiye bite binajya hanze. Dusanzwe tumuzi nuko n'umwana mushyashya nasanze barafashe yavuye mu marushanwa bari bakoze ya ibintu bya techno something so ariko nyine donc ni urebye nawe agiye gutanya nanjye urebye, so mu minsi mike ndi kubikora deja ndamumurikira abantu kandi ibikorwa bitangiye. N'umwana w'umuhanga ufite talent, I'm pretty sure ko abanyarwanda bazamukunda. Yego. Ku ngoma yawe twitege iki? Mwitege nyine kubona The Men nyine ibindi bintu bya The Men bishyashya, donc n'abantu basanga bakora neza bakora ibikorwa byiza, so nanje gufatanya nabo tugakomeza no tugakora ibikorwa byinshi byiza kugira twese twiteze imbere no kwagura ibikorwa by'abanzi bacu no kubateza imbere birushijeho. Hari ibitaramo byinshi yagiye ikora The Men bikavuga ko byahombye niko byavugwaga. Wowe urakosora cyo kugira ngo iki gishusho abantu bafite bavuga ko ibitaramo The Men tegura kenshi birahomba. Wowe urakora iki? Bate hari akantu kajya kanangaza rimwe na rimwe probably bivugwa n'abantu bataba muri showbiz. Yivuze ngo igitaramo cyahombye umuntu wivugira ku ruhande aba guhomba avuga niki nuko abantu batitabiriye na guhomba amafaranga. Nta gushaka kuvuga ngo igitaramo cyahombye utari muri organization utazi ngo hasutse amafaranga ngaya hinje yangaya. Cyo ni cyambere. Ikindi yivuze ngo abantu ntibaje niyo nagusaba mufata ubungu igitaramo cya The Men yateguye hari abantu umubare runaka dushaka gupreciza, so ntabwo bavuga ngo abantu ngo ntibaje probably ntabwo baje ku kigero cy'ikifuzo abantu bashaka cyangwa n'abateguye concert, ariko abantu bari bahari. Icyo gomba cyo ntabwo wakimenye umuntu afite aba sponsors afite amafaranga yasohoye nayo yinjije kugira ngo umenye umuntu yahombye nuko ari we cyangwa wari muri team yakoze imibare. Cyo ni cyambere. Cya kabiri neza ko mu bitaramo byose bitegurwa mu Rwanda ntabwo ibya The Men nabyo byonyine bititabiriwe ku rugero rwifuzwaga n'abantu. Hari byinshi cyane ntabwo ingero. So first of all tubanze dushimire Badrama kwanza. Urabizi abantu bateguye ibitaramo nk'abiriya ku giti cyabo ni bake cyane hano mu Rwanda. Aba promoter babikora ni bake cyane, abandi no gutegura amalonje. Twese n'ingero tuzi n'ibintu tuzi. So tunamushimire iyo initiative yagiye afata kenshi gaza no kudacika intege n'iki byose. Tumushimire kwanza iyo initiative urwo ruhare rwe n'umusanzu wari gutanga mu muziki mu iterambere ry'umuziki nyarwanda, kuko abahanzi bose bari muri for example igitaramo giherutse cya Summer Fest abahanzi bose barimo bose barishyuwe n'akazi gatangwa, aba bouncers, aba protocol, aba cameraman, abaki abatanga ibyuma, n'akazi yatanze ku banyarwanda muri rusange. Tunamushimire first of all, tumushimire iyo initiative yafashe. Hama kuvuga ngo ndakosora iki n'ukwicara nyine tukiga. Urumva iyo umuntu agiye tegura yitangiye ibintu urakora then ukagenda ubikuramo isomo ugiye kuzoma nibaza ko nawe ubwe nyuma y'itaramo nk'abi bamaze gutegura hari amasomo agiye akuramo. So ni isigaye n'ukwicara nka management tugatekereza tukareba hakorwa iki, tukareba kuri timing cyane locations azakoreramo, uburyo pricing bitaramo bye n'iki byose. Nibaza ko ari ibintu tuzagenda twigaho kandi uko bigiye bigenda tuje dukura experience n'iki byose. Hari amasomo agiye avamo umuntu azagenda ahuriza hamwe ibintu bikagenda neza.
ubuzima bwawe kenshi mu itangazamakuru bwavuzwe nk'umujyanama nta bundi buzima bwo kurande tuzi urukundo n'umukobwa cyangwa n'ibindi ni wowe utarashatse ko ubuzima bwawe bundi bujya mu itangazamakuru uretse rero kenshi nagiye nkunda kutajya kuri spotlight cyane ibikorwa tu bikagira bikaba ari byo bigenda bigira ariko gusa nyine hari iyo uba mu kintu hari sometimes bitakunda tu kandi nyine iyo turi muri akazi ni ibintu nyine ububizi warabigiye mubizi n'ibintu babiteguye of course kugira uburyo byanavugwa ukagira uburyo bihendoringamo so ngira ngo wenda byagiye bivuga bike yagira uburyo bihendoringamo mu byavuzwe ku rukundo rwawe na Gahongayire warakemuye kuri social media nabwo ukabyuka ukabibona kandi bikavugwa wirinze kujya byinshi ubivugaho bikemuye kugira ngo urukundo rwawe na Gahongayire bakomeza kuvugwa nanjye nkuko wabibonye ubyuka nanjye nako nabyuse ngira ngo n'umuhanzi umwe w'umuraperi ufite izina rikomeye mu Rwanda winyoheje arambwira ko twongeye twazimweye mfunguye link mbona ibintu byaca kwa nyine ubyuka ugashyiraho internet ibintu nyine byasakaye bimeze nabi n'ikigezi yampaye ifoto nyine screenshot n'akantu ka YouTube ifoto nyine hariho na title biranshaka nyine nyurugana ikintu kivuye bya kintu nyine kiza ukaba udafite n'ikintu ugati gishobora kuba cyavuye nka kuri akantu byibuze bazi sinzi umuntu wabyanze kugeza amagingo asindamumenya ariko sometimes guceceka birafasha silence irafasha tu ibintu biraza ina persi kagenda gusa mu bantu rusange abantu basanzwe aba famille abantu bashuti ni byose bakumenye nako ari n'abatakwebe ari abamagaraga muri famille bakambwira ati none se ubukwe ni no ati ubukwe ni ryari se kutatumiye cyangwa gahunda zimeze zitema nama atanyira ryari kuko deja yavugaga ko mu nkuru yavugaga ko ubukwe bugomba kuba amezi 2 mu kwa 7 akavuga ko yagane inshuti zacu nge na Aline za hafi ubwo izo inshuti za hafi ubwo n'abanzi bakoranaga deja nta muntu biracaga nyine gusa mitamo silence ariko nyine of course nk'umuryango ababyeyi n'iki bagomba kwegera kabasobanurira kabwira nyine bakamenya nyine uburyo bikorwa mu kazi koramo n'iki nitangana ko uburyo sometimes bikoramo ariko kuno umuntu nyamakuru namwe nge maburemingamo gatoya umuntu yandika ikintu tu aramutse akaramuka twakumva agomba kwandika ikintu tu kandi ntazi ko ibintu bigiye kwica ubuzima bw'umuntu cyangwa hari na impact iri negative bigiye kugira ku buzima bw'umuntu so basobanura ko nimeze nasobanura abashuti banjye gake umbaje nkamusobanura imiryango n'iki bigenda bishira sinifuje kujya kubivuga ko nubaga ari ikintu kiri nonsense urabyuka nyine none se nimugo ko buhari kujya udashaka kumamagara ufite nimero zanjye umbaze ubukwe burari ni burari cyangwa ntago buhari wandike ikintu umuntu tu kwa ko wabonye ifoto ukemeza ubukwe nahisemo kutagira mbivugaho ndabireka tu bijyane ariko se umuntu abivuze ubonye n'ahantu koko yabikuye yashingiye ku ifoto gusa yemeza nawe video nuko naje kugira gutya nkayikuzaho yirebye video yumse amagambo yavuga kuri video kuri YouTube avuga ngo bari fotorozanyije ngo bagaragaye hano ngo bari kumwe ubwo ahantu katumwe ni ari n'inshuti ya Kina Music kuva kera n'inshuti ya Clement even mbere yuko Kina Music itangira ni ari no mu bantu ba mbere bari bagize pano yahisemo abahanzi ba mbere basinyishijwe arimo ba Christopher na ba Derek n'abandi so n'inshuti yake so nubwo atari signed ariko n'umuntu ba hafi n'umuntu ukorera ibikorwa bya Kina Music so sometimes rero nk'ikintu cyakorewe muri Kina Music nashaka kuba namufasha kuyipromotinga nkaba namujyana hano kure muri interview sometimes ufite umwanya n'iki ni ibyo ngibyo yagenda akavuga bagaragaye hangaha umwe yaposte nzi kuri anniversaire urebye muri Instagram yanjye harakoga benshi na poste n'abashuti yanjye kuri anniversaire ni izo facts zonyine yatangaga Gahongayire niyaguhamagaye ngakubwire twese twavuga nyine tugaseka tukumirwa nyine tukayigana byavuye nyine bikaducanga tuzi ko nyine nta kintu kitarangira ibintu byose byaza nyine bikarangira cyane ko atari n'ubwa mbere umuntu yavuze ikintu runaka urabireka nyine bikizima nyine biva mu bantu nyine birarangira kuko nabo deja bwa mu kwa 7 ku mwaka ushize demi zitingira ngari probably ubungu tugeze mu mwaka urashize nta bukwe ntaki so nabo nyine no utabyemera agenda abona ukuri byasa turasoje vuba twitege projet zande
muri The Main cyane cyane nabwo duhagaze neza deja kugeza amagingo Queen afite indirimbo nshyashya na Bruce Melody twongera iri kumeze neza hanze ko bankurikirana Marina afite indirimbo na Kidumu amashusho maze hafi cyumweru hanze imeze neza Safa afite indirimbo maze original imeze neza n'amashusho gusa ibikorwa birakomeje of course birakomeje kuko niko kazi kacu bitega ibikorwa by'umwana mushya vuba nga n'abandi bahanzi bose bo muri The Main bose ibikorwa birari byinshi kandi byiza nibaza ko bifite ahantu bizadukoreka tugeza wakoze cyane murakoze namwe kunyakira